by'ubumwe uyu munsi turi ku wa kabiri tariki 29 z'ukwezi kwa munani mwaka 2023 tukaba twinjiye muri studio za radio y'ubumwe tugiye kurebera hamwe ibijyanye n'umutekano mu karere tuba tuvuga mu karere k'ibiyaga bigari cyane cyane mu burasirazuba bwa Congo tuze no kureba uko ubukungu cyangwa imbere mu gihugu mu Rwanda bihagaze kuko tumaze iminsi tubona inkuru nyinshi cyane zerekana ko ibintu bitarimo kugenda neza abanyarwanda barimo babona akazi rero nkagira ngo dusimbukira i Kinshasa aho twabonye ko umukuru w'igihugu w'u Burundi Evariste Ndayishimiye ubwo akaba ari nawe ukuriye perezida wa komunote ya Eastern Africa ese mu by'ukuri akaba yari yagiye gusura umuntu bita mugenzi we Felix Chilombo Kinshasa bakaba mu byo baganiriye ikintu cya mbere kandi gifite n'amakenga abanyarwanda agomba kubitekerezaho za ntambara natangiye mbabwira nti intambara ni inevitable rwose nimba Kagame adapfukamye ngo amanike amaboko bikaba bimaze kugaragara ko rero igihugu cy'u Burundi n'igihugu cya Congo basinyanye amasezerano mu bya gisirikare ibi bishatse kuvuga iki kuko mubizi murazi ko ingabo z'u Burundi ziri muri Congo harimo ibice bibiri hari izihari kuri ku masezerano basinyanye n'igihugu cya Congo hakaba n'izindi zihari muri kadiri ya EAC aho bose ukabona ko ariko mu by'ukuri mu buryo bwihariye u Burundi na Congo bo basinyanye amasezerano mu bya gisirikare bigaragara ko mu by'ukuri strategiquement ko twagabwiraga buri munsi Kagame ari mu buryo yarebaga uburyo yatangiza intambara mu majyepfo muri Kivu y'amajyepfo ariko bikamugora kubera ko bimusaba kubanza kuvana mu Burundi ikibazo cyo kuvana mu Burundi rero cyaramunaniye yarabigerageje inshuro nyinshi cyane hari n'amakudeta buriya amaze kuba nk'atatu kuri Neva kuri General Neva uriya perezida w'u Burundi amaze kurata kudeta zagira nko kuri eshatu kandi tuzi ko bikorerwa i Kigali kubera ko bakeneye inzira y'u Burundi kugira ngo bashobore kuba batera Kivu y'amajyepfo babyose baba bireba ubwo basinyanye amasezerano mu bya gisirikare ni ukuvuga ko niyo ntambara turimo tuvuga binatangiye ingabo za Congo zishobora no gukoresha ikirere cyangwa ubutaka bw'u Burundi ni ibintu turimo kureba cyane ibyo byari ahantu hateriye ubwoba ko bavuze bati aho twabonye umuntu bita Neva General Neva perezida Neva bamaje ku bijyanye n'ayo 23 ati ngiye rwose n'u Rwanda nibaza icyo baruvuga iyo bavuga za FDL n'ibiki ntabwo ari cyo kibazo bagomba kwamburwa imbunda n'ubwa mbere umuntu bita General Neva yavuze ku Rwanda avuga ko ari bo cyo kibazo kihaya muri Congo akaba rwose babivuze ku buryo bwerekana bweruye ko bagiye gukubita umwanzi ati twebwe twasinye amasezerano na Congo ariko FARDC nizagomba kubanza gutangiza intambara twebwe tuzaza kubakubita ingabo mu bitugu byumvikana ko ya ntambara mbabwira iri mu nzira yo ni inevitable rwose nta hantu bazayihungira hanga tukaba twibaza rero iki kintu cyabaye uruzinduko rwabaye ubona ko aya masezerano mu bya gisirikare y'igihugu cya Congo n'icy'u Burundi bifite ikintu bivuze cyane bikwereka ko ya ntambara bavuga koko irahari kandi koko Evariste yabisubiyemo ati Congo igomba gutangira igatangiza urugamba ubundi twebwe nk'abarundi tukaza kubakora kubakubita ingabo mu bitugu kwereka ko mu by'ukuri intambara irahari turimo turayireba kugeza igihe cyose Kagame wenda azabona wenda yugarijwe akaba yavuga ngo avanyemo ingabo aka ikibazo nuko tubizi neza nuko abarundi babaryamiye amajanja nuko Kagame yashaka kuzatera muri ya bice bya Nord Kivu na Sud Kivu ni Burundi cyarimwe izo gahunda barazifite nuko abarundi baryamiye amajanja mwanabyumvishije ko mu kwibuka iby'imbonera kuri ejo bundi Evariste yabikomoje ati ba bantu bashatse gutembagaza leta bafatanyije n'abanyarwanda ntabwo yavuze ngo abanyarwanda ariko bafatanyije na bariya turabazi bashatse gutembagaza leta ariko imbonera kure ziba amaso ukabona ko nabyo byanabaye no muri Congo aho bariya bazalendo
aribo babaye ikibazo cyabangamiye Kagame kugera mu migambi yiwe. Niba urundi rero niko byagenze, bantu mfite imbonerakure batumye gahunda za Kagame zitagerwaho mu gushaka guhindura ubutegetsi, cyane cyane ko yari kuba na porte d'entrée cyangwa aho kwinjira muri Congo bimworoheye, kuko buriya Kagame wamutiza Burundi ibyo yakora muri Congo bizwi n'Imana, kuko ni inzira nziza cyane tutunguka kazavira hariya nta kibazo. Iyo twa turimo tubireba ko ari za ntambara zikomeye cyane twababwiye gatsiko nabo ubwoba ni bwose mu nama kamwe mwarabonye ejo bundi Perezida Kagame avuga ngo arimo kubona Congo ngo irimo kwiyaruma ngo irimo kugura ibikoresho ngo yitegura cyane ngo nk'aho iri hafi gutera igihugu. Ese kuki atavuze ati Congo irimo iratugurira inkoni bazadukubitisha? Turimo turibaza impamvu Congo irimo kwitegura nk'aho igiye gutera ikindi gihugu, ariko ntadushobora gutinyuka ngo bwe Abanyarwanda ati Banyarwanda Banyarwandakazi, igihugu cya Congo turimo turagikurikirana hafi, kirimo kiragura ibibunda n'amadege, baraforoma abasore benshi cyane bo kuza kudutera, ariko se nibo babatera kugira ngo muve mu gihugu cyabo, kubera ko imyaka 20 ingahe mwateza umutekano muke, ni ikibazo kigomba gukemurwa. Babibajije Felix nawe kandi aho nanga bahagaze nimba ingabo za yase ntacyo zishoboye gukora, bavuze ko bagiye kubyiga, hari evaluation bagiye kwiga, habaho amahirwe bakabaho ukwezi kumwe gusa, nyuma y'ukwezi kumwe bizakurikiraho ntitubizi, ariko Evariste we ikigaragara cyo we na Felix barangije gufata umurongo wo gukoresha ingufu kugira ngo iriya RDF yo mu 2023 bayivane mu nzira. Twayibonaga ko rero Kagame mu dushushanyo yari afite n'u Burundi abufitemo, tukibaza ikintu yishingikirije cyo kuba yateza intambara mu majyaruguru ya Kivu, mu majyepfo ya Kivu ndetse n'i Burundi, cyane cyane ko tubizi ko zirya radiyo zitabara harimo na RDF nyine baba bashoboye gufata Sud Kivu buriya mu misozi ya za Minembwe bafite hose bakontrola bakamukagira za Uvira te Burundi, byaba byoroshye cyane. Niyo mpamvu ubona ko basinye amasezerano akomeye cyane kugira ngo hazabe igice kimwe cy'ingabo za Congo kishobora kuoperatinyira ku butaka bw'u Burundi. Ntabwo ari ngombwa ko bajya n'i Burundi, iyo bari harijya hakurya Uvira nta kibazo baba nahari i Bujumbura, yerekana ko mu by'ukuri kubera ko Congo imaze gukomera mu bijyanye n'iperereza ndetse n'ibikoresho bikomeye n'abatekinisiye bakomeye, bashobora gufasha u Burundi igihe Kagame yaba ashatse gutera Congo anyuze i Burundi, kubera ko Congo buri imaze kugira ubutasi buri mu rwego rwo hejuru, ya madrone biki byose, indege z'intambara. Ni ukuvuga ko mu by'ukuri Congo ntikenera gutera n'u Rwanda, ishobora kunyura muri akise zose yanyura, bakoresha n'ikibuga cy'i Bujumbura, bakoresha Congo ibibuga ahantu hose biruzuye, byo ntabwo ari n'ikibazo bivuga muri Congo, ntabwo ari ikibazo gihari. Ariko ibyo tukaba tubona ko intambara turimo turayibona mu maso, mwababonye ko uburyo rwose Felix na Neva Evariste ndayishimiye ukuntu bahoberana rwose, bavuga bati twebwe turiteguye Abarundi, Evariste yavuze twebwe turiteguye Congo nitangire, Congo nitangira natwe tuzabaza inyuma rwose dukubite abo ngabo. Nko kuvuga bati urumva Evariste mu by'ukuri noneho yatinyutse avuga n'u Rwanda ati izo nonsense z'u Rwanda iri bavuga ngo FDLR ni amanengetengete, ntibakajye baza kubeshya abantu kubera yuko aka kanya uyu munsi wa none ntawavuga ngo FDLR iteje ikibazo u Rwanda, kubera ko nta na santimetero n'imwe bafite, tandiski Kagame afite Rucuru na za Masisi hariya yishyuza n'amataxi. Ari naho ubona ko umuntu bita Felix yabigarutseho, tubabaje cyane kubona hari ingabo zimwe z'igihugu muri ziriya zo muri yase zemera RDF 2023 bakaka imisoro, buriya ni hariya rubabunagana bavuga ko kuriya mujyi wabunagana ni munini, kandi ibintu biramuka bakishyura bagasoresha n'ibiki byose, hariya bivuga ubugande nubwo bigenda mu gakeya, ariko na ikigaragara cyo ni uko gahunda yo gutangiza intambara yo kwirukana RDF 2023 yo irimo iragaragara rwose, kubera yuko Felix adaciye ku ruhande, Evariste adaciye ku ruhande, yavuze bati tugomba guhagarika bariya abagabo. Nimba Evariste yagiye kure ati imitwe yose yemeye guhagarika, yashyize hasi imbunda, turetse umwe gusa wa M23 RDF, bikaba bigaragara ko mu by'ukuri Burundi bugiye kuzafatanya na Congo mwino ntambara, kandi koko birakwiye kubera ko Kagame n'ubundi Burundi nubwo kuva mu 2015 yashatse gukora kudeta bikanga bwa Nkurunziza, no ku bwa Neva bakomeje kugerageza, maze kubaho nk'eshatu
ariko ibi byose ukabona ko Kagame Burundi bukeneye memo no kurusha Kivu ya ruguru kubera ko ari Burundi Kivu y'Amajyepfo yayinjiramo yitonze cyane iyo mpamvu bashaka guhinda ubutegetsi hariya ibi byose barimo babikurikirana cyane aho ubona rwose umugabo bamufatiye Demitre Kagame atazi icyo gukora ariko arakizi mu by'ukuri ariko y'amanyanga yiwe yo kwitwaza imitwe ya za M23 akadistabiliza byitwa gutyo ntabwo bigikora urabona ko mu by'ukuri Congo yiteguye cyane agatongo twakomeje kubona rero ingabo za Congo rwose zikomeje kwitegura cyane imitwe itandukanye turimo turayibona mu bikoresho bikomeye cyane mu mpuzankano zidasanzwe bimuragaragara ko rwose Congo ahantu igeze noneho niyo mpamvu ubona idategemeye cyangwa itatewe ikibazo n'uko ingabo za EAC memo n'iza MONUSCO zagenda kubera yuko mu by'ukuri ziriya ngabo ntabwo zifasilita Congo ahubwo zifasilita bariya bahungu ba M23 na RDF twese turabizi ko ari RDF kandi mukaba mwayibonye ko mu minsi yashize Amerika yafatiye ibihano umuntu bita Andrew Nyamvumba uyu yari ama operasiyo abera hariya yaje kuva mu ntara za Kishishe aho bakoze itsemba aho batsembatsembye abantu ibi byose ukabona ko mu by'ukuri baje kwishimangira bimwe twababwiraga ko twe tubizi ko ari RDF iri hariya kiriya rero ni ikintu gikomeye kubona hari umujenerali umwe wa RDF washyiriho sanction ni ukuza kwemeza ko ari RDF iri hariya ibi byose bikaba ari intu zimo tureba cyane kandi dukurikira birimo bigenda bifata indi ntera ikomeye cyane abantu bafatira mu by'imikino nakurikiranye amagambo y'Uriya Evariste na Felix buriya ibyo bavuze ni bike ya par raporo ibigomba gukorwa ako kubona Evariste avana mu kanwa ke akavuga ati ibyo u Rwanda rwiri rwarubeshya niruvanemo bari abahungu cyangwa se tuzabakubite ku ngufu byo ntabangari kirimo ibyo kunegosiya byararenze yasigaye kwiga kuri manda ya yase niba idashoboye kugira ikigeraho EAC ikagenda Congo ahihagaze nta kibazo ifite irashobora izarwana ino ntambara ukabona ko bashaka kugira ngo bazarwanire hamwe n'u Burundi kubera ko Kagame no mu ntambara azakora mu majyepfo u Burundi nabwo ashaka kubutera ariko abarundi bakaba baryamiye amajanja rwose nkuko muri 2015 bavuze bati Kagame tuzamumesa baramwiteguye cyane njye nkeka ko imikoranire bagiye gushakana kugira ngo kubona ko Kagame yihaye gutera muri side iki ntago byamukundira kuko hari ikiho bimusaba kwinjira muri za Rusizi kandi bakrosinze hariya hari u Burundi buri hakurya strategically mu buryo bwa strategy biragoye cyane udafite u Burundi gutera muri Kivu y'Amajyepfo bizamugora cyane kandi ukabona ko ashaka kugira ngo baramforce security muri kariya gace ibi byose bikaba byerekana ko intambara twababwiye yoba iri mu nzira abanyarwanda baraho ngaho ntacyo barimo kuvuga acecetse nk'aho batayibona mu by'ukuri Congo yo aho ihagaze Felix yabisubiyemo ati amatora azaba kandi buri turere twose two muri Congo tuzatora byerekana ko yizeye ko igihe cy'intambara cyegereje atari kera cyo rwose turimo turabireba intambara yo mu myiteguro irimo mwereba mwumvise na Kagame yivugisha ngo Congo irimo iritegura cyane nk'aho igiye gutera igihugu ariko arabizi ko barimo kumuvugutira umuti mu gihe ari wajyaga avuga ngo ni umufezeri dogeri cyangwa cya Felix niwe bari urimo kuvugurutira umuti ukabona ko i Kigali babuza bibacira nayo bamira ariko ukaba wibaza uti kubera icyo atavanamo ziriya ngabo ko nta bishwe no guseba ibintu byose uko bigaragara sanction niko zirimo ziza akari ukabona ko arimo ushaka kugira ngo hari azave ku butegetsi asize n'igihugu bagishenye njye nibyo ndimo gutekereza ko izi ntambara ziramuka zibaye tuzazigereka kuri bariya bose bafatanyije na Kagame bariya abasirikare bose bakuru bafatanyije na Kagame bari abategetsi bose bazabazwa byinshi cyane kuko ntabwo byagombye kuba byarageze hano ariko tukaba tumenye no kuvuga ngo dufite ikibazo gikomeye cyane aho dufite za sosiyete sivile zo mu Rwanda tutagira icyo zikora abadepite bicecekeye baturamye aho ngaho bazi ko ibi bishirira bishobora kuzabazaho ukaba ubona abasenateri batagira icyo bakora abashinzwe 54 ubone tutazi umubare abo bose barimo kubona Congo irimo yiyokipa irimo
urabona abana b'abasirikare barimo gusohoka apana ya FARDC mwajyaga mubona y'abantu bafite imyenda ishaje igize gute mwe murabona abana baje bambaye nk'ikigori mwe murabona abana b'abasirikare ba Congo barimo kuza bambaye nk'ikigori burya barayivuze ngo ifaranga ni musema kweri nta wari ubizi ko mu gihe gitoya cyane ikintu bita FARDC umuntu bita Felix yayitransforma mu rwose ingabo z'igitangaza murabona bariya basore baranye barimo bahindutse rwose rimwe RDF yajyaga ikangisha abantu muri za parade bambaye imyenda mishyashya n'ibiki ariko abonye ko Congo noneho buri mwana wahita bamukubita n'imbunda nshyashya zitari zaboneka birimo bigaragara ko mu by'ukuri Felix yamaze kwizera kandi afite gahunda Kagame muri za gahunda ze yari azi ko ashobora kuzatera iyo afata u Burundi yari kuzamufasha gutera muri Sud hari amazi ya Central Africa azi ko azatera aturutseyo ndetse no muri za Congo Brazzaville Congo ikaba yashyize kuri alerite cyangwa yashyize yarahaye warning Congo Brazzaville ndetse na Central Africa Congo ikaba irimo ariyo mpamvu irimo kubona mu kwiyubaka igisirikare yiteguye kuba yarwana n'umwanzi aho yatura yatira aturutse hose kubera ko Kagame muri strategi yari afite harimo no kubuzinjira Kinshasa anyuriye muri za Congo Brazzaville na Central Africa ariko ibyo byose iyo mikino fata akaba yarayivumbuye kera cyane cyane ko cyane cyane nka Congo Brazzaville kwibeshya ngo kuri ni igisirikare cyangwa ngo tugezeho ngo bazaca Congo Brazzaville ubwo byabivuze ko ubutegetsi bwa Sassou Nguesso buvuyeho kandi koko Sassou Nguesso afite igihugu cya miliyoni eshanu mu gihe Kinshasa ahonye na miliyoni 17 niyo bakwambuka gusa n'amaguru bafata bikwereka ko mu by'ukuri rero igihugu cya Congo kirimo kitegura intambara yo kurwanya uwo ari we wese azaturuka ariko ikigaragara cyo ni uko iyi ntambara ya Kagame na Felix irimbanyije rwose kandi ibyo Kagame yitaga imikino bikaba byarabaye ibibazo bikomeye cyane hamwe bavuga ngo umanika agati wicaye bajya kukamanuka ahagarara ugahaguruka urabona ko mu by'ukuri Kagame ntazi icyo gukora iyi ntambara arayijyamo aremera senya ibyo abanyarwanda bubatse mu myaka 30 cyangwa aremera abavanemo sebe nyine nk'abandi bose bamusaba bose bakoze ibyaha bajye gufungwa irahe bizagenda gute ibyo turimo turabibona ariko ari intambara yo turimo turabibona ko ni inevitable yarimo harabura imbarutso gusa kandi ibyavuye mu inama birimo birabigaragaza dutegereje kumva ibyo Kigali bari buze kuvuga ku magambo ya Neva turabizi neza ko Neva amaze gusimbuka hafi ko dutanesha tubashatse gukora ariko ntacyo byagiye bitanga byose ukaba ari u Rwanda rugiramo uruhare kubera ko u Burundi Kagame abonye u Burundi strategiquement Congo y'amajyepfo iriya yaba yifite mu ntoki ntabwo byamugora cyane kariho tugaruka tuvuga ngo igihugu cyacu kirimo kirinjira mu bibazo bikomeye cyane abantu bacecetse diaspora abantu baracecetse nkaho ntabyo babona ariko nakumenyesha yuko iyi ntambara ikaramuka itangiye mu by'ukuri kariya gahugu kacu kazaba n'ibibazo bikomeye cyane oredi dutangira turimo turabona ko mu buryo bwa ekonomi iri ino ntambara Kagame muri Congo itangiye kugaragaza ibimenyetso nta niratangira umwaka n'amezi angahe yamaze barwana birumvikana amafaranga y'igihugu niyo bakoreshejemo kandi bitwara amafaranga menshi cyane ko utangiye kubona ko ekonomi y'u Rwanda itangiye kugenda ihura n'ibibazo aho ikibazo cya transiporo cyananiranye ikibazo cya transiporo cyabaye transiporo abaturage bageze aho basigaye barara muri gare babuze bajyana mu ntara ikibazo uti ko amasoko yari barayahaye ba cyomoro na za rutiko andi yafitwe n'abariya badodo byumvikana ko ari FPR ifite ariya amasoko byagenze gute ko siriya bisi bari bafite ko zikorera amafaranga zarangiza ntibinvestise mu zindi nshyashya nk'urugero nabaha urabona nk'umuhungu wa Kagame yaraje igurira inzu hano California miliyoni 10 z'idolari ni ukuvuga miliyari 10 nakoze imibare nsanga muri ziriya bisi za rutiko z'umuhungu wa Kagame ziriya miliyoni 10 yaguze inzu hano muri California harimo bisi 200 bisi 200 zizanye muri sirikirasiyo hari byinshi zakora bari abantu rero ba Kigali barafashe amasoko barayiha bo bakavoma gusa ariko ntabwo binjekta muri business wagira ngo nabo bari ibintu barimo gukora bazi neza ko hari kiragihugu batazagitindamo icyo turimo kwibaza umuhungu wa Kagame afite business
arakama gusa azana kwigurira muri Amerika, ariko ntabwo yongeramo purampora z'amabisi afite ibibazo cyangwa kongeramo n'izindi bitewe na demanda. Ukabona ko ikibazo cya transport mu Rwanda cyabaye ikibazo gikomeye, aho barihaye ngo gusesa ikigo cya RURA. Ikigo cya RURA ntabwo aricyo kibazo niba ari abihariye amasoko barangiza nayo babyazamo mu umusaruro babyajijemo, ntibawongere ngo bawufate bawenjekite cyangwa bakomeze kuramforsa transiporo, ahubwo bo binjiza amafaranga bayasohora mu mabanki yo hanze, noneho ikumi igenda isaza iparika, nk'ubu bambwiye ko amabisi menshi aparitse ariya ku Murindi na za Kicukiro ziriya za KBS zabahe byose, bigaragara ko mu by'ukuri ari bwo bwa bugome bukorerwa Abanyarwanda. Transiporo ikiri mu ntoki z'abantu, uko abaturage bagenda abantu b'abagenzi bagenda baba benshi, ni nako abantu bongeragamo amabisi. Ariko ibintu byo kuzana ngo RURA ngo nta muntu ushobora kuzana bisi RURA ngo niyitegeka ngo urazana izi n'izi, none ukaba ureba aho tugezeho badashobora gutumiza bisi. Minisitiri abeshya abantu ngo bagiye kuzana bisi 400 ejo bundi twumvise ko bazanye enye, yongeye kubeshya nanone ngo izindi zigiye kuza ngo elegitirike, uwo mazi ugiye kuzana bisi elegitirike n'iz'amazutu umwana zibuze. Ariko byose twe turabizi icyabiteye ni kwa gufata amasoko bakayiha bo bakavoma gusa, ariko batongera kuramforsa cyangwa kongeramo imodoka kugira ngo byagombye kuba byibuza ko buri mwaka hari izo bagenda bongeramo, kuko ntihaburi zipfa. Cyangwa ukavuga ati mu myaka itanu niba mfite bisi 300 nzajya nongeramo 50, icyo gihe ukaba naho abandi bo baravoma. Icyo navuga bano bacyo muri transiporo n'aya makompanyi ya FPR yose bo bameze nk'abantu bakama inka nk'ugukama inka ariko utayigaburira, itangira ikamwa litiro 10, uko igendeshwa n'inzara 5, ukwicwa n'inzara litiro, bizubwo izajya ikamwa igice cy'igikombe. Nibyo rero niho bageze, ibintu bya transiporo byananiranye. Hagari muri transiporo gusa ni ahantu hose ibibazo biri hose, kandi ibi byose biterwa na sisiteme y'agatsiko, aho ibintu byose byeguriwe umuryango wa Kagame, inshuti za Kagame, abantu bo mu gatsiko gusa, bo bakavoma bameze nk'abakoroni. Babikora nk'abakoroni ariko nabyita ni nk'abakoro, kubera ko nimba urimo gukora amafaranga ibyo uvanyemo ujya kubirunda mu mabanki yo hanze, kugira ngo aho wakagombye kubigarura ukazanamo amabisi mashyashya muri transiporo, niko bimeze. Ntabwo bisi ufite bisi 100 ntabwo ushobora kumara umwaka wose nta zitatangira kugira ibibazo. Wakagombye kuvuga uti buri mwaka nzajya nzana izindi 10, imyaka 5 warongeyemo 50. Icyo byerekana ko mu by'ukuri rentabilite ya transiporo nta kindi gikorwa, ni uko mu mafaranga azungutse mu mwaka ugomba kujya uteganya na target ukavuga uti nzajya nzaniramo izindi mu gihe kingana gutya. Akaba ngabo bo bavoma bijyanira mu mahanga gusha aya mafaranga kuko arayibonyeho nka cyomuro. Ibyo nababwiraga nka cyomuro na rutiko ziwe niba yaje kugura inzu ya miliyoni 10 z'amadolari, ni ukuvuga miliyari, ni ukuvuga hafi miliyari 10 z'amanyarwanda, narebye nsanga zirya bisi nyinshi ziri hafi miliyoni 50. Ubu urumva ko harimo bisi 200, kuvuga ngo cyomuro yaguze inzu hano muri California iguze bisi 200. Bisi 200 zinjekise muri sirikirasiyo hariya ya transiporo mu Rwanda, hari ibibazo byinshi byakemuka bafite aka kanya. Ariko byose turabuka bigaragara ko abagabo barimo barasahura gusa nk'aho hari ikintu cyo kubakanga ko batazaguma ku butegetsi. Ntabwo mbizi, ukabona ko kandi ntabwo ari muri transiporo gusa, ni muri domene zose. Mwumvise ko na za sako nta mafaranga, kandi turimo turabona uburyo ifaranga irimo guca agaciro, irimo guta agaciro, intambara itaratangira hose. Noneho nibinjira mu ntambara nyirizina bizagenda gute? Ariko ibi byose bikaba ari ibintu ubona Kagame na sisiteme bafasha abaturage ho ingwate. Kwinjiza igihugu cy'u Rwanda mu ntambara na Congo ni ugufata abaturage b'ubugwate. Ariko ibi byose tukaba tuvuga ngo biza tubireba baracecetse, ntibavuze izi ntambara twazivuze kuva kera cyane, nta kintu tutabivuze. None turimo turabona abantu barumiwe gusa abanyarwanda, nk'uko mubazi miceceke umunsi bizaturika uzabureba, ntabwo bazamenya abanyarwanda icyo batekereza, ntawe utabibona. Ariko bose intambara ntabwo bayishaka, cyane cyane ko tubibona ko iramutse ibaye
byaba biri ku gihugu cyacu kubera ko twuzi uburyo cya gihugu cya Congo kirimo kwitegura kirimo cyitegura intambara ikomeye cyane kandi ikaramutse ibaye tuzabaza abo bose babigizemo uruhare bari bakagombye guhagarika ikibi kitaraba bari abakoloneli bakagombye guhagarika ikibi kitaraba bari abasenateri bakagombye kugira icyo bavuga bari abadepite bakagombye kugira icyo bavuga ariko bose bacecetse ariko ibi byose nkaba mvuga ngo buri wese mu rwego arimo hari icyo azabazwa igihugu cyacu kikamusigira mu ntambara ariko byo turimo turabibona Felix na Evariste babidekaraye biba birahagije cyane kumva ko diru bazirangije zo kuzarwanyiriza umwanzi hamwe kuko umwanzi w'u Burundi ni Kagame umwanzi wa Congo ni Kagame na RDF yiwe haba muri RDF sinyako na muri RDF bose babikeneye ntibariya bo mu gatsiko ba kabarebe ntibariya bose badani mu bizana bande bose bari mu iriya cycle ya mashini ya killing machine aho bashaka kwinjiza igihugu mu ntambara ariko intambara ikazaba ikomeye cyane abatarimo kubibona ariko ibi byose twarabivuze ariko tuzi uburyo n'igipimo Congo imaze kugeraho cy'igisirikare n'ibikoresho intambara ibaye mu by'ukuri hazangirika byinshi ariko ibi byose ntabavuga ngo abanyarwanda dushobora kuba dufite ikibazo aho nta muntu ukopfora aho nta muntu ukopfora ariko tukabona Kagame arimo arangaza abantu mu by'abakono wagatabazi nayo ni ngo ni ibisambo umuperezida akabwira minisitiri we ngo ni ibisambo ni ibiki byose bikwereka ko ibi byose arimo bajishirizamo Kagame yamubonye arimo byaba kiliziya katolika ejo ngo noneho ngo yafunze ibitaramo by'abangirikane ibyo byose ukabona ko mu by'ukuri umugabo amaze gucanganyikirwa kandi mu gihe intambara ntabwo azi uko azabigenza kamuhorita Felix urabibona yarangije kwibikaho inkoni nyinshi cyane urabona ko ari tranquille ntago arimo guhuzagurika umuntu bita Felix ahagaze neza rwose nta kibazo afite ntabwo yifuza intambara n'abanyarwanda ariko Kagame yamupushingiye mu ntambara noneho ukabona ko bigeze aho Congo ivuga iti urebye Congo hasigaye ifirimbi ya nyuma abasirikare bari stand by baciwe we Chris yaciwe bari stand by ibikoresho barabifite imizigo yarinjiye abasore bari stand by harimo harabura juste umunsi n'itariki nibo tutazi ariyo mpamvu n'abagabo ba Kigali bafite ubwoba niko ngo mvuga ngo ibi byose nta byagombye kugira aha ngaha umuntu bita General Kagame yakagombye kuvanamo bariya abasirikare biwe ubundi akabatanga abakoze ibyaha bakajya kubihanirwa nk'uko raporo ya ONU yerekanyemo ba jenerali munani bose bo muri ADF bagomba kuzabazwa ibi byose byabaye muri Congo nabyo tukunda kubwira abantu ngo bagomba kwitonda kubera yuko nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufitanye urubanza ibi nkunda kubivuga kubera ko nzi uko urugamba ruzagenda n'uko bizarangira kubera ko ibi byose bagiye kwinjiramo Kagame inyungu z'abanyarwanda inyungu za Kagame n'umuryango we n'inshuti ze n'abo bose bafatanyije mu FPR bakorera bampatse ibihugu Kagame akaba yahisemo kwibera umukomisiyoneri wa ba Macron ariko ibi byose nk'uko u Faransa mu gira ikibazo muri Afurika nkeka ko na Kagame bazajyana byanze bikunze kandi mu birigaragaza cyane iyi ntambara ashaka kujyamo cyukora tuzavuga ngo yarakoze abakongomani basigaye bavuga bati Kagame yarakoze kudutera kuyadatera ntabwo tuba tugeze aha ubona ko Kongo yigize umuntu udagira ubwoba kandi ufite umutima munini ufite na brain ufite ubwonko bunini washoboye kudishira uburyo Kagame yadistabilizaga sisiteme cyane cyane kumwe amuzi ko umuntu bita Faci yafashe ubutegetsi iriya sisiteme yose iyobowe na Kigali abajenerali benshi bakorera Kigali abadepite bamwe bakorera Kigali abaminisitiri bakorera Kigali ukamubonaho imanza zimwe zigeze zaba mwangacucu biba byose ni abantu bakoreraga Kigali ariko ukabona ko barimo kugenda bakontorora situasiyo umuntu bita Faci ukabona ko mu by'ukuri sisiteme ayigeze kure aza tumubona mu kanya amaze kwirukana ejo yirukanye ba magistra barangwa na za ruswa n'ibiki byose bikwereka ko umugabo arimo arakubura ahantu hose mu gisirikare babirimo muri justice babirimo ariko ukabona ko igihugu cya Congo mu by'ukuri kiri mu nzira nziza cyane ariko itarimo gushimisha abamakatsi b'ibihugu kubera ko bifuza Congo irimo akaduruvayo badashaka Congo ifite amahoro ayo mpamvu rero
bakoreshaga Kagame kugira ngo bakomeze guteza umutekano muke mu karere ubundi bakomeze kwisahurira amabuye y'agaciro ko kabaje mu bitafashe akavuga ati ibintu bigomba guhagarara tuzinjira mu ntambara Kagame ntawe uzankanga ati ubwo yo Kagame avuga ngo ngiye nzaza muri Congo ngo ntabwo tuza ntawe uzambuza Fasha yamubwiye ati wigira umufeze dogere ariko this time ntabwo bizakunda kandi ko ukabona ko Kagame sinzi niba agiye kwemera akayirwana kabyo ibyo byose ibiberutana uyu mugabo akagombye kuvanamo ziriya ngabo aho kugira ngo ajye kumena amaraso y'abana b'abanyarwanda umwaka wari umaze arayibona ubwe rwose ko proje yiwe nta kizageraho ushobora kugira ngo bajye mu ntambara noneho ishobora guhuza ibihugu byombi nkeka ko yaba bari ugushaka kugira ngo bimwe Kagame yatubwiye ngo igihugu yagisanze ari imirambo ngo agisanga ari imivu y'amaraso ngo niba ngombwa ko yava ku butegetsi cyangwa agenda ngo azagisiga uko yagisanze ni mwizi kadere rero z'intambara batabibona birabareba ariko tukaba dukomeza kuvuga ngo ba generali ba koloneli ba majoro n'aba kapiteni mugiye kwinjira mu ntambara ibyo aribyo byose mubirirwa ari kubera yuko intambara ntabwo ari iyanyu kuba mujya kurwanirira inyungu z'abambutsa ibihugu mukaba abakomisiyoneri mukaba aho nakwita abamerisoneri b'abambutsa ibihugu ibi ntabwo ari byiza kandi amateka hari icyo azabaza ariko nongeye ngaye no mu ntore mu diaspora aho hose nta n'umwe ushobora kumva yamagana ziriya ntambara ariko ejo nibitangira guturika uzatangira kubabona kuri za ambasade bafite amapankaridi ngo barimo baramagana intambara ariko batarigeze bayamagana mu gihe twaberekaga ibyo Kagame y'amapanga ariko nabivuze ukuri navuze ngo umwanzi w'abatutsi muri mu karere ni umuntu bita Kagame nkimara kubona proje ari kumwe n'uriya muhungu wa Museveni Muhoozi bavuga ngo bagiye kubaka ampire himatutsi muri Congo hariya navuze ngo abagabo bashobora kuba banywa itabi ryinshi cyane ntabanga ryari ririmo ariko bari bizeye Kagame yari yizeye bari abasirikare bose n'ibyiza yari afite muri FARDC n'ubuyobozi bwose kubera ko yagerageje amaze iminsi yica nawe umuyobozi wo muri perezidansi kwa Faci na Faci nawe yahaswe gupfa inshuro nyinshi cyane hari impfu nyinshi burya zamusimbutse ariko Imana iramurinda cyane ukabona ko icyamuhaye ku butegetsi ari ya Mana ashatse kugira ngo izahagarike ambition za Kagame cyangwa ambition za Kagame ibi byose tukatubona ariko ko mu minsi mikeya cyane intambara rwose irimo iranuka harimo harabura decision biragaragara ko FARDC ikintu irimo ibura ari order ya Faci yo kuvuga ati nkeneye ko mu buhoza aho hantu hose Kagame yagize ingwate kandi ibi byose muzabibonesha amaso umunsi bizaba muzibuke muti François mutuye mu kuri radio umwe ibi yarabivuze izi ni intambara nakurikiranye ariko mu by'ukuri turimo turabireba Wazalendo baracyari mu ntambara hariya hose intambara zirakomezamo ama operasiyo spesiyali agumye akorwa ariko ibi byose tukaba tubizi ko cya gihe abantu bari bategereje kirimo kiregereza rwose intambara yo iri ubube abanyarwanda n'abanyarwandakazi rero nkuko twimikanye tuzadukora ibiganiro bikeya bikeya reka duhagarikire hano naho utaha mwari mwagiteguriwe kandi mutugezweho nanjye François Mutuyimungu mfatanyije n'abatekinisi ku buhanga bw'ibyuma nkuko bisanzwe iyo murabizi ibiganiro bya radiyo y'ubumwe n'akadashira naho utaha kandi mugumye gucana ku maso kandi mugumye no gutekereza ku izi ntambara zigiye kuba tuzitejwe na Kagame n'abo bafatanyije kwiba imitungo ya Congo ariko abanyarwanda kabo bazishyura amarira n'amaganya murakoze.